iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahuye God have mercy upon us. You be mumu. Juju be that. Hey! Yeah! Is that you? Aha. Umeze ute se? Umeze neza. Ibintu ni wane? Ni wane. Sero ntugiye kwibaraguzwa ikira. Noneho umpagaritse ugiye kwibaraguzwa. Ntabwo ntugiye kwibaraguzwa. Ko nakumenyereye. Wamenye agashya kabaye se? Ubu njye hano mvuye muri sto. Nyine rogotwa nuye. Mvuye muri sto. Sto zi cyari cyose. Wambwira ndumva ntabyo nzi. Sto ni ukuvuga ngo iba ari studio ariko kuko ari agasidio gato kadutse n'ahangaha. Ubu ngubu ni bakita sto. Ngaho baragut. Noneho mu bintu kuzajya nkuko. Baragurika baragurika. Nafashe umwanzi wo gusubira bindi ndirimbo z'Imana. Ubu kuzajya ndirimbo indirimbo z'Imana none. Nkora kava nyine indirimbo z'Imana. Nguteze amatwi ni ukute. Nguteze amatwi ngatangira rogotwa. Yewe mwari mpora ndeba buri munsi. Yewe bwiza utagirirura. Nyegera duhuza urukundo nkwere ku buryo ngukunda ukuntu numva nezerewe yoho turururu tuto turururu akundi dani umuntu wakoraze ubundi yarakaratse twinkubwire ukuntu numva nezerewe yoho tubonye kaguye kakamena icyo gitwe nubona usanga arakubise umutwe kwibuye dani kanze kugufata kubera ubumuntu ngira byonyine gusa ubumuntu ngira kuko ntari ikigoryi nkawe fata hano fata sha dani fata hatagira umuntu usanga ugaramye bakajya ndanaguhira indiko kose kandi mu kwiye dane ni wongera kugwa singutebu ni wongera kugwa singufasha nje uzamenye nago ndi mugenzi wawe hari ubwoko bw'inki bw'inyenyeri izi nyenyeri ndiko naje nizige izi nyenyeri zo kuri aya manywa twende kubona inyenyeri ahubwo nana gukubita urushyi ugahita ubona abazungu bari kunywa icyayi wowe izi saa Ah wonde dani mbabura uzaje umbwira mbabarira uzaje umbwira ubonde uri muzima uri muzima mbwira wabaye iki ko ndi kubona harimo abantu batatu ikorerimo abantu batatu nahita ngukubita urushyago noneho urikumva ugahita ubona abazungu bari kunywa icyayi zisaha we nta nubwo nzi neza njyewe noneho njye umuntu ndirimbiye ngo bankubita urushyi undirimbira asa ngaho ari kundirimbira njyewe nari nabigusabye nigeze ngusaba se ngundirimbire njyewe ariko umuntu umwe akavuga ngo avuye muri sto akaguha akapira akavanye muri sto ngo namurebe wageze ngo nandi kukuririmbira byo kugutereta reka reka yari kukuririmbira byo kugutereta gute ndagutereta se ngengana nawe ahubwo nandi kugwa akapira ngo nyumvire uko indirimbo najyanye muri sto imeze ngo yewe bwiza budashirirora nyegera duhuza urukundo we yewe toka kunyegera bose rero reka nubwize n'ukuri uririmba neza ikibazo nuko uburi kuririmba wajya uri gucurangira abahetsi ibyo birabaye gucurangira abahetsi nimba ndirimbye neza ubwo birabaye ni abundi buraninda muntu wakuntumye koko dani uhazasubiye ukamubwira ati naramubuze ko ndumurohise kuryo bakuntumye njye ndumurohise shabara kuntu pe barakuntumye nakubeshye aku nundi munsi uzongera guhura nkabana rero ko ibaye nzahita nkumiza umwuka neza ntuzongere no gusohora umwuka ubwo
nzahita nkwereka nzakuniga nje nzakuniga guru uzajye umenye urwego uriho umenye abantu ugomba kuvugisha ibyo biririmbo byawe ushaka uwujya kubiririmbira ubundi misho ninjye wabonye wagafuka imvuga rimwe ninjye wabonye w'isi nangwa ufi bacha urukoma buri muntu wese ntuzaninyeho we toka akameza ndimbangira yanze ni Yesu wangize kubumuvandimwe we imana imanishimwe cha indobo zose nerwa Yesu ni uzizi ibikobwa bimatira imana ni yibizi sinzonge narimwe kwipanika ntereta imana imanishimwe cyane imana niko rukundo imana niko rukundo abandi bantu barembye mishusho y'imana hafi ubwo njyewe ndi umwana w'imana aracyangwa ntabwo ndi umwana w'imana ndumwana imana avutse kuri Maria cya imana ya mbyaya hani imana imana ishimwe cya ni Yesu ni Yesu wangize kumuvandimwe we imana imana ishimwe cya ni babaro yange yose ni kwajizi Mwese sawa. Mwese kuri kuzi unyipfukishwa mu maso bimeze bite? Ntagaro ko kwipfukishwa kare aga surprise nagira ngo nkorere. None. None iki? Ese ko yira kajwe habe ki disiwe? Ntago ndi disiwe, di Davis. Nyine ka disiwe nakamanyenye nashaka kushyiramo kugira ngo ubone ko nakwishimiye. Eh. Okay. Ese Dev, kudatenga abandi bahungu. Gutubwo.
Shawumuntu nyina arakushaka kureka ko kwishime warangiza nyine nayo nugira akantu kagaragaza ko oya nukagira ikibazo nange buriya nyine biba byambayeho muri giye nyine nkumva mpindutse ariko nyine twakwihagaraho ko abahungu se subize ah eh nkihagararaho kugira ngo nyine utabibona niki okay ariko nyine nange buriya nabishaka zikabwo Hey, the queen, Mira. She is a little bit of a little bit of a little bit of a little ko bari gutanga uburyo bwo kogoshingaje ukabuye ni kigali nkabo mbono umeze ngazo waje bakakogosha ukazi ariko nkabo bawishinza kuri Davis kubera iki muko wese uri ndo kumbuza kuvugana n'uwo nshaka mu buvugana nabo Davis itumukura mu buro mutwe wawe ako bundi Davis niso wanyu ni nyogo kurwanyu nyogo kuruza wanyu ni musaza we niki cyawe Davis ni umwana muto ya umunyeshuri nigisha nange Davis ni umwana twigana di kuko mwigana se niyo mpamvu ushaka kuzajya wirirwa umushukasha kumutesha ubwenge wabwiye niko ndimo ndamushukasa nuko nzi ko nta kindi wamubwira usibye uburaya wandaya we yurukara indene wa gicocuro kimenyanyaye umukecuru niwe wambeshuwe urabona ngana na nyoko umva mama ribake ntagameze nkawe wowe gishuga mama wirirwa ushukutwana dutoya hasoni wowe wirirwa ushukutwana dutoya utubashya ngo uzaduha amanota n'yiswa dufata ku ngufu hari musaza wawe wigize bona afata ku ngufu he musaza wanjye ndakomera se mukecuru nurutwe rubi sikufite umuntu wajya ngo umutwe yitwaje intwaro ariko ambe sirewe wirebye neza ukiyitegereza neza urabona uteye neza ari njye nawe ninde njye ndacyari muto mukecu njye nawe mfite ibyo bibere wagira ngo wonsa abarwanya ba masi umva mukore cyara ntakwesura ibwo bijipo nkabushyira ku mutwe umukecuru ninde muko ni wowe umukecuru ninde ni wowe I'm continue. Forever, you wait. Oh, why? Ihorere munyana ufite papa na mama niba kanduta bafite wirira wihogora. Oh, why? Niba this. Kuzo kuya hogoye. Yahogoye we. Chamari n'ikirundi mwana. Ihangane this. Murimbe twe tumuhoza. Iwarere munyana. Ufite papa na mama. Niba kanduta bafite. Wirira wihogora. Ufite papa na mama. Niba kanduta bafite. Irimbo reka ari kurimba nayo nibo. Irimbo se nagariyo kwoza undi mwana. Uri twara Samson. Iki cyo kiri guseka. Niba kanduta bafite. Iwarere munyana. Iki kiri guseka. Iyi ndirimbo. Kandi ni ngani ndirimbo ari kuririmba. Si ndirimbo se. Iyi ni ndirimbo ihoza abantu. Iwarere munyana. Ufite papa na mama niba kanduta bafite wirira wihogora ihorera yenzire muri kurimba ibaho nese nagukumva kandi imbe yogoza undi mwana iki kiri guseka iki iyo ndirimo nago ibaho ihorera munya cyangwa nyamvuga ngo ihorere bora ufite papa na mama bora ratabaye bora rutwa nayo gukumva ngo ngo kuri kurimba ho ndirimo undi mwana muri rimba niba kanduta bafite wirira wihogora Bora we. Kanti hore. Ibi byose ni ibicu. Bora to wabayiki. Ni ibicu. Bora mwiza wirira wihogora. Oh, just gonna get a performance.
Waza kuza umuntu uri no guseka. Urumva iburo ibintu uyu muntu akuremba bibaho. Bora natanyibwira wabaye iki? Ege ki? Cha giki? Cyangwa cyitwigisha. Ufite so mukaje. Misho, misho. Misho no mukaje. Yagukoze iki? Ndanye na Davis. Ikirangiza. Wagize ute? Wara Davis n'ubwo ari iki? Davis mara mu kwa iki? Na cyangwa misho ari wa Davis. Eh, mbese ubu wishanuye kuje kumugabo w'abantu. Ese wajyaga kuri Davis umubaze? Gusa indirimbo zinge zipfuye. Siramutya cyane ngombwa ngaze. Ngombwa fata abana babaye. Indirimbo njyewe ndahindura njyewe. Ndirimbo njyewe kukira cyane mu kimwirukaho. Ubu ngira ndirimbo njyewe ndahindura. Mwirukaho. Ubwo nyine namwe muramushyigiki. Baranusha kurire. Rire kandi uhogore. Ujya wishinza kubaho. Duhe indirimbo ndiririmbo. Turirimbe ngo wongere ubyite umwanda. Wongere bagukubite. Ujya kwishinza kuba abandi. Ujya wishinza kubahungu. Tunigende. Iorere mwana wanje si wowe banze gusabwa humura uramucucurandi arampfuira bya danje nakupenza hani na ulanitiso cicicire uramucucurandi ndaho ubwo sozagira umunwa kugeza rya I don't want peace I want problems always God have mercy upon us Uyu muntu kweri mwamutoya. Babi wepa. Hani mbabarira witonze. So nuko iki wanze kundwanira? Sashushu, wabonye bigumi byakiraki? Kimere ni kuntu bya bikomeye. None ngize ajye none ngize mu byago nurangiza wange kundwanira ngo niko ngo bazaje bamwita ndende no kunyira. Anambare ni ibyago ngare bacyakumenyeje bazaje tubiyonono kitukubite twese. Turi babiri nago bari kugishobora nago cyari kudushobora. Ubwo sinzi impamvu ngiye utandwanirira. Kandi arangiye nguzanga. Sinabonye ikintu cyaguturunye ariko ndaje mbakubita ibigumi. Jubari. Ari kwa kumgiye ni wongera ngiye nzira tadushwa nuzaje kiga mu bibazo. Ngabasi kamutera na Habibi, come cross feet yo mugire. Si wahuzi ko akonde mami. Bas ongera mubere bwa nyuma. Mugume gutyo. Bande ndakubaza. Muko mwe nyashi mwashye kuhoberana hano. Igishimba n'umwe, mwaba igishimba n'umwe mbatisa. Mwaba igishimba n'umwe mbatisa. Igihugu cy'ikiba cyo rimwe. Mwaba ena, ndetse ari umugore, tica. Umugore wanjye. Ari wo mpaje gukora. Action. Hey, musaza wanjye ndinda kwemera mucecu. N'urutwe ruri wajya ngufite umutwe. Sabo nurwo rutwe rubi uzi kumeze nk'umutwe witwaje nka umutwe witwaje nka mbyo no bifite ako kanka umutwe witwaje nka se na uzi ubivuga byo nyine witwaje intwaro twaje yemite bam kwaji umukecuru n'inyogokuru washinzi urabona ngana na nyoko mbivuze nabe hari musaza wawe ugize ubona afata ku ngufu gasubira mu mani ziranye ndiza bibiri sirabo bakwirani hari mwana avuga action hari musaza wawe nigeze nafata ku ngufu ngo abishu
ariko wanchinzi urabona nyina utemeza ngo gahamba akukamenye ibigori byese amunyana iririmbe papa na mama ne bakanduta bafite